Haleluya, Imana ishimwe. Ndabaramukije muri hatandukanye, turashimira Imana iduhaye umwanya nk'uyu mwiza, umunsi wo kurangiza faze yacu ya gatandatu, tutangira iyindi ya karindwi. Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi rero turi ku cyumweru, ni umunsi wo gushima Imana, ni umunsi wa 180 wa commanding your day. Rero Kristo akomeze kubaha icyubahiro. Hanyuma uyu munsi turasoma muri Zaburi ibice 32, umurongo wa gatanu kugeza ku wa gatandatu. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo: "Nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye. Naravuze nti: 'Ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye,' nawe ankuraho urubanza rw'ibyaha byanjye." Umurongo wa gatandatu uravuga ngo: "Icyo gituma umukunzi wawe wese akwiriye gusengera igihe wabonerwamo. Ni ukuri umwuzure w'amazi isanzure uzamugeraho." Amen, haleluya. Imana ishimwe kubw'uyu munsi mwiza, iki cyumweru cyiza iduhaye ngo twishimiremo. Rero turashimira Imana iturinze, ducira inzira. Kirisito ahabwa icyubahiro. Biratubwiye ngo: "Nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye. Naravuze nti: 'Ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye,' nawe unkureho urubanza rw'ibyaha byanjye." Amen, haleluya. Uyu munsi ndagira ngo nkubwire ngo wemere Uwiteka akuyobore, wemere Uwiteka agendane nawe. Birashoboka ko waba ufite ibyo umuhisha, kandi biravuga ngo ntacyo uhisha Uwiteka. Ariko biravuga ngo wature ibyaha byawe kugira ngo ubone kubabarirwa. Ibyo ufite, ibyo wakoze, ibyo ubona bituma bikubera ikirego ku mutima, bibwira Uwiteka, kuko erega nawe arabizi. Hanyuma numara kubivuga, Uwiteka yiteguye kukugirira neza. Arakubwiye ngo: "Muvandimwe," arakubwiye ngo: "Mwana wanjye, atura ibyaha byawe. Sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye." Gukiranirwa kwawe reka kugira ngo kaguhisha imbere y'Uwiteka. Bwira Uwiteka ngo: "Ndakwaturira ibicumuro byanjye, ndakwaturira ibyaha byanjye, nawe unkureho urubanza rw'ibyaha byanjye." Haleluya. Mwami w'amahanga, ndabizi ntiwaturira ibyaha byanjye, hariho byinshi wandinda, hariho byinshi wakora ku buzima bwanjye. Nicyo gituma umukunzi wawe, oh, nje imbere yawe ngusenga igihe cyose wabonerwamo, mu izina ryawe Yesu. Ni ukuri wa Mana we, umwuzure w'amazi yisanzure reka woye kuntembana. Umwuzure w'amazi yisanzure, umwuzure w'ibibazo wateza abatakubaha, reka ntugereho, kubera ko nje imbere yawe natuye ibyaha byanjye, kubera ko nje imbere yawe kugira ngo Data umbabarire, kugira ngo Data ube imbere yanjye uyu mwanya. Reka Mwami Imana yanjye uyobora ubuzima bwanjye. Reka iryo riri isengesho ryawe. Harabashana bakorya bazanda. Reka nkubwire muvandimwe, muri kino gitondo ubwira Uwiteka: "Birashoboka ko nagenze kudakwiriye, ngasanga nacumuye, ngasanga nagiye kudakwiriye, ngasanga Mwami Imana yanjye nagenze ugutandukanye n'uko ushaka. Ariko uyu mwanya ndakwinginze kugira ngo Data oribakorya bazanda basheke reko yanararara." Urakwiriye wa Mana we, akira ishimwe, akira icyubahiro, mu izina ryawe Yesu tubisenze kandi tubyizeye, amen. Imana ikugire neza, Imana iguhe umugisha, umunsi wawe urarinzwe. Hanyuma Uwiteka yiteguye kugira neza, yiteguye kubabarira ibyaha byawe, yiteguye kuguha byinshi ubuzima bwawe bwifuza, mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye, amen.